Igihe imvura iguye ari nyinshi, urugendo rwo kujya cyangwa kuva ku ishuri rushobora kugaragaramo ibyago byinshi, ariko twese dufatanyije dushobora kurinda umutekano w'abana. Bana, mwirinde kwambuka imigezi igihe yuzuye cyane cyangwa hari amazi menshi atemba mu muhanda cyangwa ahandi hantu hatandukanye. Ibyo bishobora gutera impanuka ikomeye cyangwa bigatwara ubuzima bwawe. Bana, mugende mu matsinda kandi munyuze mu nzira zizwi kandi zitekanye. Kugendana bituma mufashanya kandi mukabasha gutabarana igihe bibaye ngombwa, igihe habaye ibibazo. Igihe imvura iguye ari nyinshi cyangwa irimo inkuba, ugama mu nzu iri hafi yawe, utegereze kugeza igihe imvura ihitiye, ubone gukomeza urugendo. Ababyeyi bakwiye kumenya inzira abana banyuramo bajya cyangwa bava ku ishuri, kandi aho bibaye ngombwa bakabaherekeza. Abarezi bakomeze kwigisha abanyeshuri kwirinda gukinira mu mazi, kwambuka imigezi yuzuye cyangwa kugama munsi y'ibiti mu mvura irimo inkuba. Iyo ababyeyi, abarezi n'abanyeshuri bafatanyije, buri mwana agenda amahoro kandi akagaruka mu rugo atekanye. Umutekano w'abanyeshuri ni inshingano za twese. Igihe imvura iguye ari nyinshi, urugendo rwo kujya cyangwa kuva ku ishuri rushobora kugaragaramo ibyago byinshi, ariko twese dufatanyije dushobora kurinda umutekano w'abana. Bana, mwirinde kwambuka imigezi igihe yuzuye cyane cyangwa hari amazi menshi atemba mu muhanda cyangwa ahandi hantu hatandukanye. Ibyo bishobora gutera impanuka ikomeye cyangwa bigatwara ubuzima bwawe. Bana, mugende mu matsinda kandi munyuze mu nzira zizwi kandi zitekanye. Kugendana bituma mufashanya kandi mukabasha gutabarana igihe bibaye ngombwa, igihe habaye ibibazo. Igihe imvura iguye ari nyinshi cyangwa irimo inkuba, ugama mu nzu iri hafi yawe, utegereze kugeza igihe imvura ihitiye, ubone gukomeza urugendo. Ababyeyi bakwiye kumenya inzira abana banyuramo bajya cyangwa bava ku ishuri, kandi aho bibaye ngombwa bakabaherekeza. Abarezi bakomeze kwigisha abanyeshuri kwirinda gukinira mu mazi, kwambuka imigezi yuzuye cyangwa kugama munsi y'ibiti mu mvura irimo inkuba. Iyo ababyeyi, abarezi n'abanyeshuri bafatanyije, buri mwana agenda amahoro kandi akagaruka mu rugo atekanye. Umutekano w'abanyeshuri ni inshingano za twese. Igihe imvura iguye ari nyinshi, urugendo rwo kujya cyangwa kuva ku ishuri rushobora kugaragaramo ibyago byinshi, ariko twese dufatanyije dushobora kurinda umutekano w'abana. Bana, mwirinde kwambuka imigezi igihe yuzuye cyane cyangwa hari amazi menshi atemba mu muhanda cyangwa ahandi hantu hatandukanye. Ibyo bishobora gutera impanuka ikomeye cyangwa bigatwara ubuzima bwawe. Bana, mugende mu matsinda kandi munyuze mu nzira zizwi kandi zitekanye. Kugendana bituma mufashanya kandi mukabasha gutabarana igihe bibaye ngombwa, igihe habaye ibibazo. Igihe imvura iguye ari nyinshi cyangwa irimo inkuba, ugama mu nzu iri hafi yawe, utegereze kugeza igihe imvura ihitiye, ubone gukomeza urugendo. Ababyeyi bakwiye kumenya inzira abana banyuramo bajya cyangwa bava ku ishuri, kandi aho bibaye ngombwa bakabaherekeza. Abarezi bakomeze kwigisha abanyeshuri kwirinda gukinira mu mazi, kwambuka imigezi yuzuye cyangwa kugama munsi y'ibiti mu mvura irimo inkuba. Iyo ababyeyi, abarezi n'abanyeshuri bafatanyije, buri mwana agenda amahoro kandi akagaruka mu rugo atekanye. Umutekano w'abanyeshuri ni inshingano za twese. Igihe imvura iguye ari nyinshi, urugendo rwo kujya cyangwa kuva ku ishuri rushobora kugaragaramo ibyago byinshi, ariko twese dufatanyije dushobora kurinda umutekano w'abana. Bana, mwirinde kwambuka imigezi igihe yuzuye cyane cyangwa hari amazi menshi atemba mu muhanda cyangwa ahandi hantu hatandukanye. Ibyo bishobora gutera impanuka ikomeye cyangwa bigatwara ubuzima bwawe. Bana, mugende mu matsinda kandi munyuze mu nzira zizwi kandi zitekanye. Kugendana bituma mufashanya kandi mukabasha gutabarana igihe bibaye ngombwa, igihe habaye ibibazo. Igihe imvura iguye ari nyinshi cyangwa irimo inkuba, ugama mu nzu iri hafi yawe, utegereze kugeza igihe imvura ihitiye, ubone gukomeza urugendo. Ababyeyi bakwiye kumenya inzira abana banyuramo bajya cyangwa bava ku ishuri, kandi aho bibaye ngombwa bakabaherekeza. Abarezi bakomeze kwigisha abanyeshuri kwirinda gukinira mu mazi, kwambuka imigezi yuzuye cyangwa kugama munsi y'ibiti mu mvura irimo inkuba. Iyo ababyeyi, abarezi n'abanyeshuri bafatanyije, buri mwana agenda amahoro kandi akagaruka mu rugo atekanye. Umutekano w'abanyeshuri ni inshingano za twese. Igihe imvura iguye ari nyinshi, urugendo rwo kujya cyangwa kuva ku ishuri rushobora kugaragaramo ibyago byinshi, Ariko twese dufatanyije dushobora kurinda umutekano w'abana. Bana, mwirinde kwambuka imigezi igihe yuzuye cyane cyangwa hari amazi menshi atemba mu muhanda cyangwa ahandi hantu hatandukanye. Ibyo bishobora gutera impanuka ikomeye cyangwa bigatwara ubuzima bwawe. Bana, mugende mu matsinda kandi munyuze mu nzira zizwi kandi zitekanye. Kugendana bituma mufashanya kandi mukabasha gutabarana igihe bibaye ngombwa, igihe habaye ibibazo. Igihe imvura iguye ari nyinshi cyangwa irimo inkuba, ugama mu nzu iri hafi yawe, utegereze kugeza igihe imvura ihitiye, ubone gukomeza urugendo. Ababyeyi bakwiye kumenya inzira abana banyuramo bajya cyangwa bava ku ishuri, kandi aho bibaye ngombwa bakabaherekeza. Abarezi bakomeze kwigisha abanyeshuri kwirinda gukinira mu mazi, kwambuka imigezi yuzuye cyangwa kugama munsi y'ibiti mu mvura irimo inkuba. Iyo ababyeyi, abarezi n'abanyeshuri bafatanyije, buri mwana agenda amahoro kandi akagaruka mu rugo atekanye. Umutekano w'abanyeshuri ni inshingano za twese. Igihe imvura iguye ari nyinshi, urugendo rwo kujya cyangwa kuva ku ishuri rushobora kugaragaramo ibyago byinshi. Ariko twese dufatanyije dushobora kurinda umutekano w'abana. Bana, mwirinde kwambuka imigezi igihe yuzuye cyane cyangwa hari amazi menshi atemba mu muhanda cyangwa ahandi hantu hatandukanye. Ibyo bishobora gutera impanuka ikomeye cyangwa bigatwara ubuzima bwawe. Bana, mugende mu matsinda kandi munyuze mu nzira zizwi kandi zitekanye. Kugendana bituma mufashanya kandi mukabasha gutabarana igihe bibaye ngombwa, igihe habaye ibibazo. Igihe imvura iguye ari nyinshi cyangwa irimo inkuba, ugama mu nzu iri hafi yawe, utegereze kugeza igihe imvura ihitiye, ubone gukomeza urugendo. Ababyeyi bakwiye kumenya inzira abana banyuramo bajya cyangwa bava ku ishuri, kandi aho bibaye ngombwa bakabaherekeza. Abarezi bakomeze kwigisha abanyeshuri kwirinda gukinira mu mazi, kwambuka imigezi yuzuye cyangwa kugama munsi y'ibiti mu mvura irimo inkuba. Iyo ababyeyi, abarezi n'abanyeshuri bafatanyije, buri mwana agenda amahoro kandi akagaruka mu rugo atekanye. Umutekano w'abanyeshuri ni inshingano za twese. Igihe imvura iguye ari nyinshi, urugendo rwo kujya cyangwa kuva ku ishuri rushobora kugaragaramo ibyago byinshi. Ariko twese dufatanyije dushobora kurinda umutekano w'abana. Bana, mwirinde kwambuka imigezi igihe yuzuye cyane cyangwa hari amazi menshi atemba mu muhanda cyangwa ahandi hantu hatandukanye. Ibyo bishobora gutera impanuka ikomeye cyangwa bigatwara ubuzima bwawe. Bana, mugende mu matsinda kandi munyuze mu nzira zizwi kandi zitekanye. Kugendana bituma mufashanya kandi mukabasha gutabarana igihe bibaye ngombwa, igihe habaye ibibazo. Igihe imvura iguye ari nyinshi cyangwa irimo inkuba, ugama mu nzu iri hafi yawe, utegereze kugeza igihe imvura ihitiye, ubone gukomeza urugendo. Ababyeyi bakwiye kumenya inzira abana banyuramo bajya cyangwa bava ku ishuri, kandi aho bibaye ngombwa bakabaherekeza. Abarezi bakomeze kwigisha abanyeshuri kwirinda gukinira mu mazi, kwambuka imigezi yuzuye cyangwa kugama munsi y'ibiti mu mvura irimo inkuba. Iyo ababyeyi, abarezi n'abanyeshuri bafatanyije, buri mwana agenda amahoro kandi akagaruka mu rugo atekanye. Umutekano w'abanyeshuri ni inshingano za twese. Igihe imvura iguye ari nyinshi, urugendo rwo kujya cyangwa kuva ku ishuri rushobora kugaragaramo ibyago byinshi. Ariko twese dufatanyije dushobora kurinda umutekano w'abana. Bana, mwirinde kwambuka imigezi igihe yuzuye cyane cyangwa hari amazi menshi atemba mu muhanda cyangwa ahandi hantu hatandukanye. Ibyo bishobora gutera impanuka ikomeye cyangwa bigatwara ubuzima bwawe. Bana, mugende mu matsinda kandi munyuze mu nzira zizwi kandi zitekanye. Kugendana bituma mufashanya kandi mukabasha gutabarana igihe bibaye ngombwa, igihe habaye ibibazo. Igihe imvura iguye ari nyinshi cyangwa irimo inkuba, ugama mu nzu iri hafi yawe, utegereze kugeza igihe imvura ihitiye, ubone gukomeza urugendo. Ababyeyi bakwiye kumenya inzira abana banyuramo bajya cyangwa bava ku ishuri, kandi aho bibaye ngombwa bakabaherekeza. Abarezi bakomeze kwigisha abanyeshuri kwirinda gukinira mu mazi, kwambuka imigezi yuzuye cyangwa kugama munsi y'ibiti mu mvura irimo inkuba. Iyo ababyeyi, abarezi n'abanyeshuri bafatanyije, buri mwana agenda amahoro kandi akagaruka mu rugo atekanye. Umutekano w'abanyeshuri ni inshingano za twese.